Biro yose ifite amakosa. Ndetse kanze nkubwira uwa mbere ufite amakosa. Ni ufite inkoni y'ubushumba mukuru. Ariwe karuranga Efuremu. Kuko iyaba adafite amakosa afite ibyaha byinshi. Ntabwo umuntu yagombaga gufungwa ngo amara amezi 8 hatarashirwaho kumusimbura by'agateganyo. Ese ubwo imirimo yakoraga yakoze nde? Ni kwa gucunga itorero nabi. Nawe yayisizeho ibyavagamo kugira ngo abirye. Bagiye kungira pasitoro kandi ntarize. Kubera ko nkunda gutura amaturo cyane. Kwese twishyurira Adove yacu hoteli irangire kuko nayo ubwayo itumaga biba. Kuko bahora mu kuvuga ngo turikwishura Adove. Na muntu uzaza gusenya itorero ryanjye nsengeramo ADPR mbibona. Ntibisana, ntibibaho nicyo cyatumye maguruka. Byo byari byaratangiye guhirima sibyo noneho ubigikorwa ravuga kigaragara nkurikije bije umuvugizi witwa Sabwimana bari baradutangarije mu nsengero yari bije nziza ku buryo abakirisitu twese twari kubyuba kuri hara ku gisozi kuri uhagera gukagira ngo ni paradizo bura nibuka ko twatangaga igihumbi kare twagitanga tunezerewe ne wacu mu giturage igihumbi kizubakwa I urusengero rukuru rwa DPR mu Rwanda ngo rwaruzaza rurajamo nk'abantu 10,000 bicaye neza kuburyo umuvugizi nimwe yagombaga no kugira intebe agahora afite intebe nuwaza kumushaka bagasanga ahari yaba yagiye handi wenda bakamenya byaryo byose kabarizwa ariko se kango baza kabazo gato uvuze kuba yobozi unyebutse ikintu kimwe uvuga iki kuba abayobozi bitwa bariya nk'ubu bagiye kumara imyaka 3 bayobora Karangwa ka Joni nabawereriya nabandi reka tu wenda iby'iterambere byo bagize reka tubireka ahubwo turebe mu buryo bw'umwuka kuko bayoboye intama ubivugaho iki ko ngese ndabona wenda hari nka program runaka bashyizeho ngo uvuge ati Karangwa harahana atanga ijambo ry'Imana ku munsi rifasha ubugingo bw'abantu Karurangwa uvuze ko abakona nabo badasenga baba bari kureba ngo amaturo yageze ibiriya bintu wowe ubibona gute ese ndakubesha uzareba ho senyeraga ko ntabure wowe wanyu niba abagayi akunda no kwicara mu rusengero abagari mu biro abagari gutondeka paruwasi ya mbere ategereje message ngo didi nawe gahita yuzurisha none reka nkubaze ariko ubundi wakwigisha abantu ijambo ry'Imana aho ntaryo gyufite ariko ubonaga ubutumwa makorari abwiriza buriya makorari ya DP fite imana imaye n'ubukire buri korari nagenda ndayigabira kuko ageza ku mana abantu bari mu byaha ugasanga nigeze ku kujana na korari Hoziana ija kuvuga ubutumwa Kampala mu murwa mukuru uzi byabayeyo biriya ni ibintu byiza icyo gihe Karangwa niwe wari uyoboye ndibuka ko hari umuntu wavuze ngo nyakuba perezida wa korari Hoziana mujijideho haguruka usuhuza abantu bari bamuhitanye icyo gihe baravuze meya ni bari meya wa Gisoro onako wa Kampala yarahagurutse banya kubaha bavuye mu Rwanda mwirinde kuvuga ijambo perezida kuko hano Uganda ijambo perezida ni rya Museveni gusa rero icyo gihe najyanye na Hoziana ariko bavuze ubutumwa abantu barakizwa ariko ugasanga umuvugizi araje nka Karangwa imyaka 3 nta jambo nta ariko reka nkubwi itoro ryacu ntirikura na uziki imyaka 3 size nta mupasitoro usengewe nta kintu kibaye cyo gusengera umupasitoro ahubwo basigaye babanuma kunuma kunoma ngo ngwino uyobore paruwasi ya hana yaragara ibyo ikindi wabareze ikindi mbona ku buyobozi bw'itorero gushyira aba pastor mu myanya nabandi bakozi hakurikijwa
amategeko urugero nk'ubu komite nyobozi ya DP n'abantu batanu icyo twakivuzeho ukuntu babashyiramo nyine babanomye ntago tukigarukaho ikindi nenga komite biro nyobozi y'abantu batanu impamvu nabisizemo ni bya bindi nakubwiye ngo mbere nari maze iminsi ndi kuzenguruka ndi gukora ubusesenguzi buri ikintu cyose nashize umu nari maze iminsi ndi kukigenderera na rya shuri ryo mu karere ka Burera hitwa Kinyababa rimaze imyaka 20 ritubakwa kandi dutura batura amaturo niba atari 20 ni muri 15 rira shuri urumva naryo nagiyeho ndarifotora sibyo insangaho perezida wa korari yaho ari kumbaza ngo kuri gufotora ahantu nubuhoro ugiye kuduha inkunga hari wenda weho waruta itorero ryacu rya byananiranye ngo yandeka hari ibyo ndimo niko namubwiye ubajije n'abaturage ndanaguha nomero za gitifu w'umurenge waho ndanaguhana nomero za mushumba uri buze kubihamagarira ishuri leta yabahaye ikibanza ibaha ikibanza ariko abaturage barabubaka barubaka bagezaho bananirwa bitabaza itorero itorero riranga aba bakisitu barongera barubaka birahirima barongera baregura bitabaza mu maturo baturwa batura biranga irirongera rirahirima ubejo bundi niho bongeye kwiyubura basizaho agasenge igisenge nacyo kigiye kugwa imigese nta mabati nta nzugi barangiza ngo baratura kosi dutura twe tuzi kamafaranga zatugarukira agafasha abakene uba DPR nta bana bahabwa buruse babakene ngo baje kwiga mu mahanga ntabo uzabambarire ubambwira ubwuru umunyamakuru muzi gucukumbura rero mu gihe idini rya EPR EPR porosobuteriye hari mwana nzi wo rya Hebrews agiye kwiga hanze ariko DPR nawo gusi bivuze iki rero niyo mpamvu nje ibyo byose bintera kwibaza no kuri ya biro nyobozi none mbaza umupasitor nariko se pasitor ne biro nyobozi ya DPR harya harya ni batanu harya buriya ntabwo nsubiramo numve uwo nzi ni wari uri umukuru w'itorero muri Rubavu aho bitara koronishi yari pasitor mutoya muto witwa ngo gatembere mutemberezi kuko nabaye igisenyi imyaka 3 ndamuze bamuvana ku bupasitoro buto bw'umukuru bw'itorero butari mushumba bamugira umunyamabanga mukuru w'itorero sibyo wenda ashobora kuba afite yari afite teolojiya ya kaminuza simbizi none mbazo mushumba ubundi kugira ngo uyobore inama z'Imana rekana nakubwire uretse n'amashuri ya teolojiya wakagombye no kuba ufite A0 cyangwa se maîtrise mu bijanye n'iyobokamana sibyo kuba ufite A0 maîtrise ariko kuba umuvugizi njewe ndi umuturage nabwo nagiriwe amahirwe yo kwiga kugira ngo mpagaciro kwiga kugira ngo umuvugizi wa DPR n'umwungirije ira biro yose wakagombye kuba ufite masters cyane utayifite vaho turukumvikana erega mu Rwanda bafite za masters ni benshi ni benshi nyine none ariko ufata umuntu ubu hari abantu bafite za masters za theology bize mu bigo byemewe n'amategeko atari ibyo bagiye kugura urumva none mbashije wa mu pastor uzi mukumbwira gutyo yarambiye kandi numushumba ukomeye wahantu yarambwe garega diriya ditoro ryacu wagira ryarabuhojwe ngo bora uruzi ko abo batanu bose abafite masters ashobora no kuba nanurimo canga rimwe ngo waruzi ko abo batanu bose baturuka mu karere kamwe nakitwa ngo iki ngo kitwa Rwamagana canga rwitwa nde mbese ngo baturuka muri ibi bice by'inzira rukuja mu Mutara iyi nzira igiye mu Mutara nyine kaburimbo ngo ni mwo baturuka nkibaza igihugu cyacu cy'u Rwanda kiyobe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika nyakubahwa Perezida wa Repubulika njya numva
ngakomoka mu majepfo ubundi ngagakomoka ngakaba afite urugo irwe kugihatuye noneho nkuko umunatura ahantu ngo muri iyo hirya mu burasirazuba none ministri w'intebe aturuka mu majyaruguru mu gakenye urukumva iministri w'ubutegetsi ubwo wenda turuka hano mu na muji wa Kigali ministri w'intararibonye wenda sinzi uko ubusobanuro bw'abaministri ubwo hariho uturuka hehe mu burengerazuba none reka tuje no kubinda Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yagiye kuyobora igihugu igihugu ntikiyoborwe n'ishaka rimwe ryabarizwamo kukabarizwa muri FPR umuryango wacu mwiza ukomeye kubaha watugejeje kuri byinshi none kuki atavuze ngo FPR rekiyobore igihugu yonyine agashyiramo PSD mbera PSD ni AP sinzi ngo nibe nibindi buri shaka agashyira abayobozi amashaka yose ya hano mu Rwanda afite ubuyobozi mu gihugu kuki biro nyobozi ya DPR yava mu karere kamwe mu burasirazuba ku Gisenyi n'icyagugu nta wize teolojuriyo mu mujyi wa Kigali nta uriyo mu majepfo nta uriyo amajaruguru ikigega cy'igihugu duhinga ibirayi amajaruguru mu misoro dukurikiraga Kigali na muntu wize teolojuriyo wagombaga kujya muri biriya biro abantu baje batora neza be kwishiraho urumva ubuse nta bashumba dufite babize bafite za teolojiyo mbese ubundi ku cy'abashumba bageze mu za bukuru nibagiwe gato kucyubakura muri biro nyobozi mu nama rusange itora umushumba wari umuvugizi wari ushinzwe itoro ry'akarere wari uwa paruwasi bashaje bafite amaguru go kubageza aho inteko rusange iri gutorera nabo bakagombye kuza gutora kuko impamvu mbivuga ndaguha urugero ijambo inkera gutabarura rize irisobanura iki inkera gutabara ziva mu gisirikare bari abakura bagasaza cyangwa bakagira ubumuga bakaba basezerewe iyo basezerewe barajugunwa ingo none ko batajugunwa si bafite n'ababahagarariye benshi niyo munama y'abaminisitiri si babaga barimo wibuke ko abaga barimo bahagarariye gutabara n'izindi nzego none mu bintu byose si bitabazwaga uri kubona amashuri bari kubaka uri kubona imihanda bubakaga si ukubera bagumye kubaha ijambo none kuki waburi umuvugizi nka Karuranga ufite ubwenge uhagararaga akagenda akambara na kositimu na karuvati nubwo ahoraga wenda ameze nk'ubabaye sinzi wenda uko yimereye sibyo ugafata bakiri abashumba bakoreye itorero batangije itorero barisaziyemo ukabahindura zero ibishogoshogo riraja bira bintu birandyaga we kubera iki perezida adahinduraga nk'ibyatsi abavuye mu gisirikare cyangwa abavuye mu butegetsi ni ibintu bimbirambabazaga nibagaruririre agaciro abakozi b'Imana b'abashumba bagiye mu zabukuru n'abandi batari babijamo turi kumvikana rero niyo mpamvu nkubwira ngo irabiro nyobozi yagiye hidatowe yagiye hidatowe kukitorwa ntabwo babaremera gushyiramo abantu bo muri segiteri imwe ntabya biravamo reka turebe ikindi kintu wandikiye perezida wa repubulika wandikira perezida ariko asubire turabivamo reka tubireke abantu bazabyisomere ahubwo reka nkubaze ndibaza abantu bashaka aya mabaruwa bakunzi ba televiziyo imowe ibaruwa zirahari Adrien arafite ibintu byinshi arafite umubabaro mwinshi kubera itorero rya ADPR nibiberamo n'uburyo ubuyobozi bujyaho nabi kandi bugakora nabi guhera igihe bakuriho asambura generali yari
irimo abapastoro bose bagaragara ama paruwasi bagashyiraho uburyo bazajya bashyiramo abantu babatora ari nabwo hatangiye ikintu cyo kuzamura abantu bamwe bakabanoma hari benshi cyane bazwi bahawe ubuturere bahabwa ubushumba babuguze ne naho ayo makuru yashye nanje niyo mbishaka nanje niyo mbishaka ubukuru ndumushumba nirirwaga ndicitorero ko nshaka eh kuko hari umunsi ahubwo reka narimene nibu nagira ngo ndino kukubeshu hamagara abakisitu biwacu n'abadiakoni biwacu ubabaze tagira ndi kukubesha narindi hafi gusengerwa kandi nta bibiliya nize oza umuntu wambujije ni umumama w'imusanze mfata nka mama wanje w'imusanze witwa mama mugeni yarambwiye ati mwe Diriyani mwana wanje ibi bintu by'ubupasitoro bagiye kugushiramo utari igihe ubupasitoro mwana wanje dora hidini ryanyu ripfiriye doraho isi itari ibi bintu bitaboneye rwose ibi bintu mu madini ntabwo byaba ari byiza mwana wanje ntabwo ari manera bigushizeho mwana wanje itazaguhana mwana wa reka nari nagiye kumugisha inama nagiye kumugisha abo pastor wari ububonye kandi amafaranga wari uyafite ntacyo wari ubu ngubo ntago buri kuvuga Urabashumba ndagubana abapastor niyo mpamvu bifashe nabi ndamurwanyaga mpaka ubukuru bunanje ntambaye ikoboyi ubukuru nanje ntambaye karuvate ariko umubyeyi ndamushimirangire neza we nari ngiye gufata inkoni nta sengewe na ntaha yarakoze imana muho umugisha Adria reka tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko nkubaze mu byukuri urebye biro yose sibyo ubona yose ifite amakosa niba bafite amakosa ubona igisubizo cyabikiye buriya wandikiye Perezida wa Repubulika ariko ufite icyo uri gutekereza wenda ufite icyo ushingiyeho urabona bimeze gute mpereze reka turebe ni ukuvuga ngo biro yose ifite amakosa ndetse kanze nkubwira uwa mbere ufite amakosa ni ufite inkoni y'ubushumba mukuru ariwe Karuranga Efuremu kuko iyaba adafite amakosa afite ibyaha byinshi ntabwo umuntu yagombaga gufungwa ngo amara amezi 8 hatarashirwaho kumusimbura by'agateganyo ese ubwo imirimo yakoraga yakoze nde ni kwa gucunga itorero nabi nawe yayisizeho ibyavagamo kugira ngo abirye ariko nigeze muhamagara ndamubaza icyo kibazo ku IMPUHWE TV niwe uyikurikirana arambwira ngo twe dukora nka timo ngo iyo umwe adahari twese turamukorera nuko amatora gatorerwa iki ye nabyo nibyo da nuko rero ubwo uwo mwanya ukaba warashiriweho iki yambwiye ko bakora nka timo icyo uri kwibaza narakimubajije ariko noneho no muri ya ibyabiro hakaba harimo uyuzuza noneho timi kabera timu kimwe noneho niwe nshinja amakosa rero kuba atahise ahagarara ngashire mu cyo nk'uko nabo ingoma ya Tom na Semana yavuyeho bagahita baja mu cyo cyayo nawe niko agombaga kubikora noneho ise ya nayo impamvu munchinja wenda reka mvuge oya reka nkomereza noneho biro impamvu ifite namakosa umwungirije amakosa afite irya mbere nuko yagiye ku buvugizi bwungirije mu buryo bw'uburiganya nka kwa kundi bari bagiye kungira pasitoro kandi ntarize sibyo noneho ba uzi cyo gicyo bari bagiye kurebaho kubera ko nkunda gutura amaturo cyane no gukora imirimo y'Imana mu rusengero cyane buri utankinisha nje nzi gukorera Imana kandi nkorera Imana nategereje ngo mundebe sibyo
bura n'urusengero dusengeramo paruwasi aho yubatse nagize n'ikibanza ruriho hari igice kimbere nakoze uko nchobora ndababwira ati ni muma gafanta mbongerere hizinambwe ariko itoro ry'Imana tuje turasohokera hagari ndetse hari n'igihe twigeze ruratunanira burundu ku rupavoma ni runini cyane ni paruwasi nge ndavuga nti kugira ngo abana b'Imana nkuko twahamagara ubundi niko mbere itorero ryari rimeze ngiye ku rupavoma rwose nimara ku rupavoma mwe w'abakirisitu muje munyishura mu byiciro niko nabikoze ndarupavoma nigurire sima imicanga ngirute ndarangiza barangije bakaja bahigura banyishura ndetse hari nayo bageze aho barabura nanje ndayareka irero ninacyo kivuga ninacyo kimbabaza kubona abashumba baje kurwanira mu bintu nubatse bashaka kubisenya bigatuma ndirira mu maso kandi nk'abari jambo Perezida wa Repubulika kunda kuvuga ngo na muntu zasenya iki gihugu tureba umuntu akaza gasenya confession center tureba no je ne sais pas niko nyakwa Perezida wa Repubulika avuga nanje Adriane rero na muntu zaza gusenya itorero ryanje nsengeramo ADPR mbibona ibisana nibibaho nicyo cyatumye maguruka urusengero rwamvunye rukana nkasigara no mu bukene kugira ngo dusengere Imana haboneye uzuru ribate uzuru senyuru kiniremo politike yawe kandi ari rwo gukinirwamo politike y'Imana ndakwemerera se niyo mpamvu rero byambabaje bituma nandikira umukuru w'igihugu niwe nabonye wabishobora none subundi nari kwandikira uwo byananiye umuvugizi byaramunaniye nande byaramunaniye narajibi byarayinaniye noneho nanabikubwira arajibi turayigeraho nyuma mukanya kuko nayo yarabumvikanishije amakuru mfite ngo yemeza ko ngo Rivera John ngaja guhembwa ngameze umunane niyo makuru mfite niba kiri karajibi yemeje nayo byarayinaniye mu Rwanda sibahemberaga umuntu ubuka nkubaze guverineri wacirwa gatabazi turanamukunda cyane buri mu myaka iri imbere yari bari bamuhagaritse gato dufata igihe cyo kumusengera kugira ngo agaruke kuko twari tukibukunzure be dukunda amashegesho yacagera ku mana nyakwa Perezida wa Repubulika itamutugarura mu majaruguru buriya niyo mpamvu ibintu byose nje ntashobora kwemera ko uza gutobitorero nguri tobo kushaka nguri gira kushaka kandi mfite ijambo umunyarwanda wese afite ijambo mu mitegekere y'igihugu umuturage afite ijambo mu mitegekere y'igihugu niyo mpamvu gukanyizwa byavuyeho niyo mpamvu ubona igihugu gitekanye no mu torero dufite ijambo iyo ushaka kunchechekesha njaho bakurenze niyo mpamvu rero nabonye ko muri ADPR ubu buyobozi uvuze ngo te niyo mpamvu abashumba bayoborana gubwoba oza abashumba bari ko mpamagara maze guhamagarwa n'abashumba barinze batagira akagero ariko mana itoro ryacu burya uziko nabamaze ubwoba uziko abakirisitu bari kumpamagara kuri WhatsApp bamwe bakambwira ngo Adriane we ngiyaba warize teoloji iyaba warize abakirisitu ba ADPR bose kwatura kwimiko ni nuko nyine amashuri mfite arahagije yatumye nzaja ndavuga ibintu abandi batinya kuvuga urumva noneho ndi kubabazwa cyangwa nkashimishwa ndi kuja nkumva mu regional aramamakaje umu regionali na baba ndibo bo bishiriyeho ubu bameranye nabi ukuko umu regionali dikoja kumva gupfa hari umu regionali mamaka mweneta turi kugusengera shikama turi gusengerera baruwa yawe kugira ngo nyakwa Perezida wa Repubulika agire icyo ayivuga abashumba buturere abama paruwasi mbese je ndikuraga avuga ati haraho nageze higira ubwoba
aba barambira ngo bashobora kumpagarika noneho abadiakoni biwacu barampamagara ngumva diya ngumuntu nta muntu raturemesha inama yo kuguhagarika ntabwo twayisinya ibyo byo bazaguhagarikiriyo icyo ni ikibazo nendaga kukubaza nyuma kuko nzi yuko iyo umuntu wese avuze ikitagenda neza muri ADPR bahamagara bakuvuga ngo uwo muntu mu muhagarike ese urabona wowe nkuko bari kuvuga hari urubuga mbaho ngo rwa ADPR bari kuvuga ko abantu bamwe simbizi baravuga ko wisumbukuruje wasebeje itorero ko warenze inzego warenza wagombaga kubijyana ukajya kwanya kuba wa Perezida wa Repubulika bakavuga ngo kuki utagiye muri biro ngo wisumbukuruje kurano guharabika itorero wowe uvuga iki ku bantu nkabo bari kuvuga ko utakoze umurimo w'Imana ko atari n'ishyaka ry'umurimo w'Imana ahubwo kuri kuriribata urimo urisebya mu Rwanda ubundi bacu umugani mu Kinyarwanda ngo kuri guca muziko ni gusha abo bari kubivuga kuri zo mbuga rero ni babandi bari gucinya inkoro ni babandi Karangwa yasizeho ni babandi Tom yasize nakora Karanga yasizeho umunyamabanga wo kugisenya yasizeho inde yasizeho rekangere ku kumunyamabanga hari ibizamini ngo byigeze gukorwa ngo byigeze gukorwa iki ahantu ku myanya yo muri ADPR na wananyumve ko ibyo yakoze twabimenye noneho umuntu ngo yari yatsinze byarangiye niyo makuru mfite ngo wari watsinze ni umusore ngo mu gihe yari yarangije gutsinda ngo baba bari gukora ibizamini hari ku kimihurura by'imyanya yari iriho muri ADPR uwo wari wamaze gutsinda ndetse ni mu mishinga ya ADPR uwo munyamabanga yaraje ahita avuga ngo mu rukurihira ubusa ngo umuntu ugomba kuja kuba umuyobozi w'uwo mushinga n'uyu mugore uwo mugore ubu aho hadahisa jayo agezeyo ahita yikiza umushumbu yobora aho hantu bahita namusabira kwimurwa vuba arimurwa ngatuma gatarya cyangwa agatuma gati bahari ko nabibonye amakuru niko naje kuyamenya kandi nyavanye muri ADPR imbere ibyo nabyo ni imiyoborere mibi ni imiyoborere mibi rero mu by'ukuri ngo uwakoze ibyo ngo ni umunyamabanga mukuru uwo witwaga mutemberezi ubwo yabikoranye na waramuzi nawe kandi yihaneye kuzongera rero muri make ibintu byinshi nabivuga ariko ibintu bibikorwa nyine ndujonje reka nkubwire nkanje ku Impuhwe TV no kubiganza by'Impuhwe si ubwa mbere ducishijeho ibintu bya ADPR kandi tukabivuga bikagira umusaruro hakaba impinduka dukoresheje social media n'ubundi abantu bakavuga bagatinyuka bakavuga abantu bakandika bakagira gute ariko inshuro nyinshi nuko ikigenda kibaho bashaka kumpagarika nkanje iteka ryose no kuguha mikorose nakagombye kuba ngo wa mikoro ndo umukristo wa ADPR ariko noneho kuko nge nta gutinya kandi tuba dukora itangazamakuru tutagamije ibindi bintu tuhitamo tukuvuga ngo reka duhe umuntu wese ijambo nyine nibwo ndyatangazamakuru ryiza rivuga ibintu byose ntawo ribereke none wowe uyu munsi uritwa ko wasebeje itorero wisumbukuruje mbese utagombaga kuryandagaza hanze bari kubifata ibibaro waryawe nk'ibintu byo kwandagaza itorero wowe ubibona uti nge rero abo bari kubivuga ni babandi ngubwiye ubu habaye amatora mu Rwanda rwose abayoboke ba ADPR bakabivuga bati abashigikiye igitekerezo ura muturage yagejeje ku mukuru w'igihugu ni banga miliyoni 2 n'igice ndiyizeye neza k'ebyiri na 450 zantora ndi kubibonera kuri telefone yanje no kuma WhatsApp oza amashengesho bare konsengera bamwe bangiriye mu mashengesho ntabwo ubufite se ko bare guhagarikanye noneho umva nkubwire n'ikindi abenshi bavuga nk'ibyo urabona muri ADPR hari abantu b'abanyamashengesho benshi
bo bumva ko ikintu cyose cyakemurwa basenze bakajikanyarira bakaja mu butayu ariko ni kanyarira ujura hitondera basige baraje aho bagasambanira yo bakavanira yinda zindaro noneho abo bakumva bati diya yureka si tukabisengera tukareba noneho nje nkagera ngafuka none nje niba ari imana yanumye ngo mbinyuze umwo muri kugira ngire gute noneho ikintu kivuga kinyemeza ko nta cyaha nakoze sibyo none se na ninje wabashize hanze aba bironyobozi ninje washize itorero hanze ahubwo bironyobozi ni nama y'ubutegetsi nje naje guhangana nabo kuko ari bo bashize itorero hanze nchatse gukura ku itorero igisuzuguriro rifite muri iyi minsi rero iyo ndi umukirisitu wo mu cyaro nkaja kubona nkabona iyi nyandiko nibo ingeraho nkande buretse ndabona ufite inyandiko zabo nyinshi cyane za bironyobozi za iza seya iza hehe ni kanama nyemurama reka ture yeye ariko amabaruwa aya yose wayatanze kwa perezida reka dusome muhaye ngarebe ukuntu itorero bari kuri ribata yose naye muhaye kugira ngo arebe izibaruwa bari kwandikiranwa ari kuzingo ko hari inama baherutse kurema ngo umwe agacirana ku wundi njanya umabaruwa kuri adeperuza ibintu nabwiwe ngariko mwene data imana yagukoresheje iragahora ku ngoma we aba bakozi bakora muri adeperi ngo mwene da ngo wihangane ngo narko turakugira ku mavi none impamvu bandagaza itorero njenje kuri kura n'igisuzuguriro uretse ko nari imana imana niyo yantumye noneho ahubwo igisuzuguriro aba bayobozi bari kugishiraho bari gushya ku itorero bavuguruzanya bateshanya gaciro baragize bakabishira kuri za WhatsApp zacu ariko reba ukuntu iyi biro nyobuzi naniwe abantu baremye inama ubu si turi kuganira kakanya do ubu ukaja gusohoka sunsiza byabindi tutarwandasinyira canga tumaze gusinyira nkahita mbifotora nkabikwirakwiza mu bakigikiye mu bakirisi tubona mu bashumbana sizeho mu biki byari inama bikaba bibaye sosi rero njyewe ibyo nibyo nabonye mu binyamakuru hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga aya maretera ari gucicikana ku itoro rya DPR ryandagaye ndababara ngengera kwimbura kwihangana abo bantu rero bari kuvuga gutyo bihangane nabuze kwihangana imana imbabarire nabo bambabarire nabuze kwihangana turabyumvishije reka ibingibi Adriana ari kuvuga byamubabaje n'amabaruwa yahaye nyakubahwa Perezida wa Repubulika reka tuyisome tugere tuzibasomera wena nitwazirangiza hari itarwe ibaruwa yo ku itariki 3 z'ukwa 9 bwana muyobozi w'inama y'ubuyobozi ADPR imyanzuro y'inama y'urwego rushinzwe gukomera no gukemura amakimbirane iyi yari ya bwana muyobozi wandikiye nkohereza imyanzuro y'urwego rushinzwe gukomera no gukemura amakimbirane yateranye kwa kabiri nzeri iyi ni ya komite nyemuramaka ADPR nago harimo amakimbirane aya ni amakimbirane yose ni ibintu bari kugira nago tubisoma rwose byaba birebire nitwabivamo abasinye ni Rurangwa Crema president Irenganya Jean Pierre secretary comptable mbona batakariza wari umunyamakuru mu rurimi rw'igifaransa aha pastor Nzeyimana Vedasti ni umukomiseri evangelist Mukamusoni Marianne komiseri batakariza Bernadette komiseri hanyuma nankuranga Theogene komiseri nawe basinyeho bose indi baruwa yohereje ya makimbirane nuko tutayasoma wenda ngo tubivemo ibintu bikomeye bigaragaza ko muri biro nyobozi rwambikanye birakaze nago twasomera abantu ibi bintu byose ngo bibashe kuba byasomekwa reka rero tuvuge bice ya hanyuma inama y'abamwe bagize biro nyobozi kwa 13 z'ukwa 8 aya mabaruwa hano inama yabamwe ni yabamwe uransobanura impamvu ari yabamwe
Iyi nama ya bamwe yasinywe na Karangwa John umuhoza wa Leri y'umuyobozi w'Imana n'ubukungu na Pastor Ntaganda Jean Paul. Kuki umuvugizi atayiremye? Kuki umunyamabanga mukuru gatembereze atayiremye? Uri buze kunsobanurira. Uyu munsi ni wowe uransobanurira. Maze iminsi sobanura. Ahubwo dusobanurire kuki batayije. Impamvu batayijemo. Manzu somiyo namurebe ibyayivuyemo. Inama hano yabaye icyo gihe twarayivuze ku IMPUHWE TV bagaragazaga amakosa y'umuntu bita umuvugizi harimo amakosa 13 ari Karangwa wayoboye iyo nama isinkwa na Oreliya na Ntaganda. Yego. Uri kubona ko ibi bisubizo biri muri ibaruwa urukumbaza bikagusubiza. Umuvugizi wungirije ageza hafata akaremesha inama bari batatu bakaremesha inama ku giti cyabo yo guca cyangwa kuvuga ibyaha umuvugizi yakoze byajambije itorero sibyo ubwo se suri kumva ko kugeza ubu Biro ADPR iyobowe na Biro nyobozi ebyiri hariho iyowe na Karangwa John akaba n'iyindi ya na Karuranga hano hariho ikintu cyahaye Education Council the Prosecutor General National Police Prosecution your request for assistance in criminal investigation ibi ni byaheke bimwe baregaga Karangwa na byakanyivugeho gato impamvu narusizeho nurwerekanya kwa Perezida wa Republika k'iki kigo cy'u Rwanda ari nawe wagisizeho kuko ni nama ministri bishiraho iby'iki kigo gikoze gisuzumye kandi bigasuzumirwa hose kigomba guhabwa agaciro nuko umubwira ati ambarize urwo rukiko rwagize Karangwa umwere nibi iki gipapuro kitari cyakarugezeho aha nago twamenye ariko subone mu bushakashatsi wakoze nago wamenye ukuntu Karangwa yabaye umwere Karangwa uko yabaye umwere mu bushakashatsi nakoze abantu nibyo numva bavuga nibyo urukiko mu kuvuga ngo rwavuze ngo ko ubushije cyangwa bimenyenzo rufite ubanza rero iki gipapuro kitari cyakabagezeho nibyo nyeka iki gipapuro kiki kigo ubanza kitari cyakabagezeho kandi koko kitari cyakabagezeho yari gombwa gutsinda ariko niba cyaramugezeho bakavuga ngo aratsinze urwo rukiko rufite ikibazo ahubwo mucamanza hari abantu bavuga ko yaba yarariye ruswa niko mbyumva ariko ntambi mushinja ariko abashumba benshi n'abaturage baba DPR bavuga ko uwo mucamanza aramutse afuze ko iki cyemezo nta gaciro gifite bavuga ko haba harimo kuba yarariye ruswa cyangwa se kuba ari ubumenyi buke cyangwa si akagendera kuri rya jambo ngo riho umucamanza itegeko ry'uko icyo yakora cyose ngo ntacyo yaba niko numva ya reka twizere ko wenda iki gipapuro ngo cyageze kuri uyu muturage wiburera cyageze no ku rukiko hanyuma bajuriye wenda bakazabireba neza ko wenda heke yaba itarabeshye koko hanyuma reka turebe ibaro yo kwa 15 nayo abakurikira IMPUHWE TV mwarabikurikiranye cyane kwari uko Karangwa John yasabaga DPR kubahiriza uburenganzira bwe yashyiramo ingengo nyinshi avuga ati mumpembe imishahara y'amezi 8 miliyoni ziri muri 28 hanyuma ikindi hano ngo guhagarika inama ziteganyijwe ibaruwa katuvugeho gato Karangwa njewe niba ari no kunyumva ngiye kumubaza ikibazo mu byukuri yagiye ku buyobozi bwa DPR abukwiye koko nje azansubize n'ubu mu mujanire iyi mikoro tubazanye mbese ubundi wa mutumiye tukicana tukabazanya nkamubaza wangiriye imbabazi kuko abaturage ubundi twicaranaga n'abayobozi tukababaza ibibazo mbese ubundi ejo bundi konya kwa Perezida wa Republika ku cyumweru ko yashize ikiganiro kuri radio ngo baza Perezida
kuki abaturage babajije perezida karangwa na na karuranga nabami gute ku buryo batabazwa ibibazo nabo nibaje kuri radio tubabaze badusubize n'ese bona perezida ukomeye ninde ni ikibazo none reka nkubaze karangwa wowe ndakubaza ikibazo karangwa nk'umuvugizi wungirije ADEPR wagiye ku buvugizi ugiye gukorera amafaranga wagiye ku buvugizi ugiye kuyobora intama none aya mafaranga uri kwishyuza abakisitu ba ADEPR ko turi muri corona ko tutari gukora ko tutari gutura k'insengero zifunzwe turayavana he aho nugiye kwigaragaza uko wari umeze uko wagiyeho ukajana itorero mu rukiko tukaba tukurebye mu mutwe ndakubajije okay karangwa tuzamuhamagara ubu nka paruwasi yacu irafunze kandi ku cumweru twaturaga 400,000 ku rusengero rwacu rwo rwonyine hari n'igihe twagezaga ku 300,000 wumve 300,000 byose birazaga I Kigali ariko nirangira rya kwandura ngo baduhe ijerekani irimwe niba atiyo ripfumutse nitwe turyigurira bonga ayo mafaranga ngo ubundi amafaranga dutura ngo nayo guhembwa gusa si wabonye na za mfashanyo karuranga aherutse kwifotorezaho ni bari kuvuga ngo yafashije abari muri guma mu rugo eyi wewe twagiye no gutugurwa tubonye iwacu muri paruwasi bari kudutelefona ku batelefoni ngo barebye aho kuguza ngo bagura ibyo bintu ngo buri mukirisitu nashaka uko iryo deni ryishurwa urukumva turabyishimira nyine nitwe twabikoze ntabwo ari we yivuga ngo niwe ngo ni amafaranga bakuye mu maturo yavuye mu bakirisitu niba ari byo cyo noneho niba ayo mafaranga aravuye kuri konti ya ADEPR mu bakirisitu nibatwereke sheke yabikurijweho atarajya arakusanywa akava mu turere twose urebe n'uko n'abakirisitu ba ADEPR ari abakozi twaremeye turayatanga yaremeye twaremeye turohereza abantu barohereza abashoboye urumva none umuntu w'umuvugizi ngo wungirije arishuza igihemba atahembewe wabonye umuntu wishuza aha atahembewe ubu gitifu w'umurenge azakora ibyaha nibamwerukana cyangwa nibamuhagarika agende azahembesha umurenge ninde wamuhemba se n'aya mategeko navugururwe ubundi nje wumva icyo nshaka amategeko kuko barahiraga bavugaga ko ari ugukorera ubuntu nibije muri sitati ya ADEPR umupasitori wese uzaza uritwara nabi nibyo birakemura kajagari aje aravaho narega itorero bye kwemera bashyireho ingingo irengera itorero umuntu navaho muri ubwo buryo turi kumvikana ave havuyeho ye kurega itorero ngo byemerwe mbese ko nta numva umupadiri ari kurega kiriziya gatolika ko nta numva umupasitori w'umudivandisi tari kurega imishahara ko nta numva umwangiri kandi ari kurega bavagaho bavuye iyo wakosheje uvagaho uvuyeho urumva none twa itorero barigize nka sitati igendera ku mabanki nanga ku bucuruzi ikindi wambwira ute ko wafata ntabwo wibagiye kumbaza uti kuki wamenyesheje RCCB kutamba ntawe bibonye hepfo si kuyibaruwa hano reka mbigusubize na RCCB nibiba ngombwa uzambarize umukuru wa RCCB uti umuturage yandikinya kwa president wa republika avuga ko ngo mushiraga abakozi ba ADEPR mu kiruhuko kizabukuru batagejeje igihe kandi amakuru ndayafite harimo uwitwa Kiza Tadeyo ndavuga bo nchoboye harimo uwitwa Kiza Tadeyo harimo n'uwitwa regionali rurangwa rurangira rurangirwa ngo aruyoboye umuji wa Kigali akaza no kuyobora urembo rwacu rw'amajaruguru abo bagabo babiri njewe ubwo ni ngaho naje kuburana amafaranga go bari kurya ayo mafaranga ko bari kuyarya cyo sosiyare kandi imyaka yabitayuzura 35 si ugucinyiza abaturage bagombaga kuja muri za bukuru bafite imyaka 35
none ubu babashizemo niba aribo babyitereteye nabo umbarize umpamagarire uwitwa rurangirwa umubwire ko hari umuturage uri kukurega nawe ndamurega ahubwo kuko kukuja kwiha niba yaranjereka nkubwire wiseka rurangirwa uwo navuze uri uvuka ngo muri byumba hajye ninde none urabarega bose abo babiri uwo navuze wa wundi cyiza abo babiri nje umbarize umanze umbarize RSSB impamvu yabasize mu zabukuru batujuje 65 igengwa na sitati ya DPR sibyo icya kabiri umbarize rurangirwa na kiza Tadeyo ubamamagarire nibiba ngombwa umuze nabo kuri telefone mbabaze kuki mwashizwe mu cyiciro kizabukuru mudashaje mutamwageze iyo myaka mukamuri kwiba amafaranga y'itorero RSSB kubahemba kuko naje no gukurura mbaze ikibazo baravuga ngo ibyo byakozwe mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko ngariko iyo ufite imyaka 60 sibyo ushobora kubyandika usaba wowe ariko ntabwo ikigukorera kigomba kubigusabira ni wowe ugomba kubyisabira uti ko ngeze muri 60 nkabacaje ko ndi kunanirwa ntago mwancira muzabukuru RSSB ifite uburenganzira bwo kwemera canga kwanga amakuru mfite rero barabombe bashizwe muzabukuru niyo myaka 60 itari yagera ubuhubwo wende ubu ntiri kugera icanga wenda bari kurenzamo ariko bashizemo ngo bafite muri 58 hari ubwo bambarize twumve none numara kubambariza ubambarize umuturage arakubabaza ngo kuki mwibyitorero mukaja uzinga impamvu bishizemo ngo nukugira ngo baje barahembwa ku bwa pansiyo bw'ururembo urukumva ngo kuko wenda ngo bashobora kumanurwa mu ntera bakaba bashuba ba paruwasi ngo bahembwa 80 ariko tugeze no kubashumba ya paruwasi barababaye niba dutuye 600 kuri paruwasi yacu bigende umushumba uzengurukaga paruwasi yose ifite imidugudu 9 agenda n'amaguru inkweto zarahengamye ahembwa 70,000 ikibazo gikomeye sibyo niba ari uguhembwa nabone babahemba amafaranga mazima tubaga twayatuye be kuyahembwa bonyine inaha i Kigali ngo banayibira inaha i Kigali ahubwo najerwe neza hajeho mukona bure uko yagera mwiza utari igisambo amafaranga duturabe menshi yubaka insengero imihanda harega ku buryo na paruwasi nitorero rigiye kujarira gera rikavuga bati reka twubake kaburimbo igeze ku rusengero rwacu n'abaturage bayirebiriho reka itorero dukore ibi nibyo bizimana hibyo kujyanga amaturo yacu agura amakositimu y'800 hari umushumba wa DPR narindi hano kuri TDMIR muri yamaduka yo munsaho yamaduka ryaduka bamamazaga banyuzaga kuri radi imbere yo kwandamake hari umupanekote bafite iduka kabo hariwe rinini w'umupanekote nagiye kubona mbona umushumba araje wa DPR wa paruwasi utagira no wa karere nako wa karere utagira ngo ni wa paruwasi bona araje agezemo aravu abazikoti nari muza ariko watanze ngo ni 300,000 arishura atiri waracirikanwa niba icyo giye yishwe 300,400 umwo niba atari nayo mbese ni hejuru ya 400 oya baciriye 300 amakuru nabonye yishuriye umu icyo gihe bahagarariye kuri 400 nyamara cha 300 kuko iryo duka rifite imyenda myiza cyane harimo amakoti meza yaya ndi akagombye harimo rya koti rya kagombye kugurwa n'umuntu uhembwa 3,000,000 koko ariko uwa karere uhembwa 1,000,000 ubanza ari 1,000,000 nawe ari kurigura ari kurigura nyine amaturo turi gutura aho kwita ku mpfubyi n'abapfakazi ari kwigo nje rero icyo nahisemo
nukuba nugufasha abakene n'impfubye n'apfakazi ariko nkibuka no gutanga amaturo ninyuranye n'ijambo ry'Imana eh ni cyacumi ngana gitanga rero uwo mupasitoro cyo giye yarishuye ariko tsigara ndi kuvuga ntego data busha ni kandi wasaga rino mu yubukodi Kigali nta ninza afite ariko agiye kugurira ikote rero mu byukuri ibi byose ni bihagarare biveho bakuri ibintu bizima torero yuborwe neza amafaranga rivuye makorera igihugu neza ye kuba imicikizo abashumba b'amaparoasi babahembe neza noneho reka nze nkubwire n'ikindi kuko ubu ADPR dufite ikibazo cya Dove Hotel barahugira mu mishahara udufaranga duke turi gutura muri iyi minsi bate kwishura credit muri BRD Dove Hotel yacu yatuvunye na iragenda kuko buri wese ari kwirebaho nibamenye ko turi muri corona bamenye ko dufite ikibazo uwahembwaga 500 bati byarambabaje iyo nama yari kubazamurira imishahara yabaye muri no misi ya corona hari mu byifuzo bari bashizemo niba byaragezwe ariko manza bitaragezwe ahubwo uwahembwaga 100 ese ubundi bari guhembwa vuye insengero nyeya zizafungwe nizo zirabahemba cokora amakuru ndaguha amafaranga ari kuboneka turacatura nubwo ari muri corona kuko paruwasi yacu yiri iwacu muri corona yakomeje kubiya mbere mu maturo kandi ari muri corona kuko reka tubivuga uko babishyizeho nibo babivuze paruwasi yabaye ya mbere bayihaga amashyi bakanayitangaza paruwasi yacu yakomeje kubiya mbere muri Burera urumva rero ibi byose ni byo byishye itorero ngo atuye menshi ngi paruwasi ya mbere ya kabiri mu mana si byo nibavuge ngo wakijijwe cyane paruwasi yakijijwe yagize abihanye ibikiri bicya ari byo bavuga ibi paruwasi zirimo abakene ariko tekereza ukabura umuvugizi ukosha umuvuga butumwa urugero ukosha nka mama Sharirene zenguruka igihugu uri kuvuga ko Imana yagutumye ngo utari gutanga icyacuma rapfa cangwa arakabona kugira ngo ubwa maturo gabagagabaye make ibyo si bivuze iki ahubwo bakagombye kumubwira ngo maze nabo barabyemeraga bavuga butumwa bamwe barabyemeraga baba noneho uzi n'ikindi ubu ibi byose biri kuba nawe suri umunyamakuru hari ibinyamakuru biri byo bari abashatse baba barashatse biba bigamije kuvuga uruzinguru z'abantu bari kuvuga nziza n'ubu ubukaruranga umuvugizi buri wese afite ikinyamakuru kimuvugira none wibwira se ari amafaranga babaha ava he ava ayiwe none ntibabyishuraga muri aya maturo yose ntadutura turaturaga noneho ubinyamakuru ubahariye ibigiye kutangira bibwejagure ngo karuranga ararengana umuvugizi ararenga ibyo ugumura bima ndabinyomoza ndabitinya se ndabitinya ndi kutinya iki ni Imana cya mbere ntawe ngiwe ndiho neza kandi mbayeho neza urabona na hani wanje wanse se ubundi mubi ubundi mubi ku buryo wavuga ngo ndahakirizwa ku muntu ngame ntabwo ndi mubi na muntu ninya nje ntinya ikinyoma ariko mvuga kuri sibyo ubu nuwandega nuwagira ute namuburanye twaburana tukabaramaza urumva rero ibinyama bariya abantu nicyo bagenderaho ugasanga nkawe nk'ikinyamakuri muwe witwa ngimuwe impuhwe z'Imana mu bagaturika ni usanga mu kizanditse ngo utuntu impuhwe iki yabagaturika ndabemera abaporoso ndabemera abadive bafite za kaminuza angirikane reba musengera imbanda burambanda ni mushuti wanje ntabwo biza ariko ni mushuti wanje ayoboye angirikane mu mezi ari kubonye iby'amaze kuyigezaho kuko wayiyobora ntanyungagamije agamije ngo uba bayoboke babangirikani bavuze ngo buri torero abakozi bayikore mu bigo byabo
aba ayoboke banyiri kandi baba bake babikoramo bamaze kuzuza gaturika rero ruzabiziyo natuyivuga sho muni navuye kurara tipi njanyo baruwa nanyuzaho bita mu giproso nabonye amazu rutayisire ari kubakishaho kandi ari paruwasi ndumirwa amahetaje agerekeranye giproso yose ni y'abaproso amataje bujuje ari paruwasi ari kadeperi n'igikorwa kimwe dufite cyadove ejo bundi nasengeyemo hari migiterane kitwa cyaserowamu hashize n'iminsi habamo n'icyo kuboko kuburyo hasize iminsi haba n'icya Elishadai hasize iminsi haba n'icya radio umuco hasize iminsi byose nari imbirimo imvura yaraguye hari biterane bibiri muri byo nkubwiye nari indi imvura iragwa abantu mwese muri kunyumva basengeye muri Dof muzi byabaye imvura yaraguye ahantu twarwice hafi y'abayobozi imvura irateba iraturiva mu maparafo iragwa hashize iminsi urukumva hashize iminsi nasubiye mu kindi giterane hasize nka meza 5-4 nubundi imvura iragwa wagira ngo yari iri kuma ikimenyetso irongera guruguruguruguru bivuga ngo na cya gikorwa kimwe dufite nabwo kitaweho nukushira munda bakambara amakositimu ibihumbi 400 nibyo cyo nibyo bimbabaza rero none bagiye guhugira mu kwihemba bibagirwe kwishura Dove Hotel amafaranga ahubwo nibareke njende nasaba n'abanyarwanda bose ba DPR ubundi abanyarwanda ba DPR bose njewe reka mbisa birakantu kamwe nkasaba kakanya uzana kanangarize kagere kure nibatubabarire bashireho komisiyo komisiyo yacu nanje niyo komisiyo bazayinciremo buri mwa DPR atange ikintu cyashoboye twishure credit ya Dove Hotel credit ve mu Burundi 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 kugira ngo batayiba nkuko bibye abandi konte tuzashira hayo mafaranga abanyarwanda twese basengera muri ADPR tuzasabanya kwa Perezida wa Repubulika kwishiraho umuntu wo kwicunga faranga nigamara kuyigeraho gose gose nawe nk'umunyamakuru impuhwe uzatanga nka 50 canga wenda na 20 uko ushoboye ya mafaranga ni bari miliyari 5-2 zisigaye ahavuye miliyari 3 twatanze buri mukirisi utatanga 2-6 ntabwo harabura kuvana miliyari zisigaye ni bari imwe kwese twishurira Dove yacu hoteli irangire kuko nayo ubwayitumaga biba kuko bahora mu kuvanga ngo turi kwishura Dove